Isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ikizamini kikaza nyuma kuba utaratsinze ikizamini cy'amwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cy'amwarimu ubuzima cyane ko ikizamini cy'amwarimu usanzwe ni isuzuma ry'uko biko byakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge impamvu hari abantu babagaba mbere mu ishuri risanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye kaba abandi babagaba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babagaba mbere tekereza kwiza amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima yatabarutse bamugeranya n'inzu y'ibitabihiye byo kugira ngo umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi igihe kimwe abantu bane bapfiriye igihe kimwe bapfiriye umunsi umwe abo bantu ariko bakaba barabagaho ubuzima butandukanye bari bafite imyizerere itandukanye batuye ahantu hatandukanye batunze ibintu bitandukanye imibereho yabo yari itandukanye cyane umwe yari umwami w'ubwami uwa kabiri yari umukire wihebeye ubucuruzi uwa gatatu yari uwihaye imana hanyuma uwa kane yari umukene w'umuhinzi uhingira udufaranga mu guhurirana rero abo bantu uko ari bane bapfiriye umunsi umwe bose uko ari bane bamaze gupfa bahuriye mu rubanza imbere y'imana kugira ngo imana igene uko ubuzima bwabo buri bugende hakurikijwe ibyo bakoreye mu isi uruhande rumwe rwaruriho umuryango ugana kuzimu mu muriro w'amazuku urundi ruhande hari hari umuryango ugana mu ijuru iwabo w'ibyiza byose mbere yo gucira ubwo rubanza rero babanje kuganira ku bikorwa bakoreye mu isi kugira ngo mbere yo gucira ubwo rubanza babanze bamenye bati ninde wo kujya mu ijuru ninde ufite amahirwe menshi muri twe umwami wari wiyizeye bihagije yahise afata ijambo ati njye ngomba kujya mu ijuru rwose nakoze ibikorwa byinshi by'ubugiraneza naritanze ntegekana ubunyangamugayo nshi imanza zitabera abantu banjye bose barankunda ngomba kujya mu ijuru nta kabuza umucuruzi nawe yunga mate nanjye nakoze ibyiza byinshi pe natanze ibiribwa n'amafaranga menshi ku bakene nanjye nta kabuza ngomba kujya mu ijuru uwihaye imana we yumvaga ari nko kunyuza urushinge mu muneke byari byoroshye cyane yahise avuga ati njyewe rwose imana iranzi uburyo nayisengaga ubudasiba niyirije ubusa igihe kinini nsenga imana nyihimbaza umwanya wanjye mu ijuru nta gushidikanya urahari bose bahise bahindukirira icyarimwe bareba wa mukene w'umuhinzi ngo bumve ibyo uko bimeze ariko basaga n'abari kumuninyega bibaza uburyo umukene yari kubona ubushobozi bwo gukora ibyiza umukene nta no kubishidikanyaho na gato yahise rwose yunga mu ryo batekerezaga ati nge rwose nta kintu kidasanzwe nakoze nakoraga cyane ngo mbone icyo nshyira ku isahane y'umuryango wanjye nari kubona amafaranga y'umurengera nafashisha abakene kandi ntange ndi umukene nari kubafashisha ikise kandi ntange ntacyo ngira bakimara kubyumva basekeye icyarimwe kubera ko bumvaga n'ahandi ari bwerekeza atari kuzima nyuma y'akanya gato rero baganira gutyo urubanza rwaratangiye umwami niwe wabanje gucirirwa urubanza imbere y'imana abazwa ibikorwa yabarakoze bishobora kumwemerera kujya mu ijuru yabibazwaga na marayika banza ari marayika Gaburiyeli umwami ati nagaburiye ibihumbi n'ibihumbi by'abantu nahaye amafaranga atagira ingana bakene kandi ntegekana ubunyangamugayo nshi imanza rwose neza nta muntu umwe utari wishimye rwose muri ubu bwami marayika w'imana yarebye mu gitabo cy'urubanza arangije aramubwira ati ko mbona nta zina ryawe mbona mu gitabo cy'ubugingo ahubwo ku izina ryawe ndi kurisanga mu gitabo cy'irimbukiro nibyo koko wakoze ibikorwa byiza byinshi ariko nanone warwanye intambara nyinshi cyane wigarurira ubwami bwinshi wica abantu benshi kandi b'inzira karengane ikindi kubera umururumba w'ibintu wari ufite wanyaze benshi abantu benshi b'inzira karengane barapfuye ku bwawe ku munzani w'ubugingo rero
ibyaha byawe biraremereye cyane kurusha ibyiza wakoze. Ntabwo wajya mu ijuru, ukwiye kujya ikuzimu. Mwami yarababaye ariko nta kundi ari kubigenza, yiserekeza mu muriro w'amazuku. Umucuruzi w'umukire niwe wari ukurikiyeho, atangira avuga ibikorwa by'ubugiraneza byose yakoze, uko yagaburiye abakene, agatanga amafaranga menshi mu bikorwa by'ubugiraneza. Marayika yarebye mu gitabo cy'urubanza aravuga ati, nibyo koko, ndabona warakoze ibikorwa byinshi byiza, ariko nawe watuburiye abakene benshi. Hari abo wagurizaga amafaranga warangiza ukabungukamo amafaranga y'umurengera. Ikindi, wagurishije ibintu byinshi bitujuje ubuziranenge, utuma abantu benshi barwara diyabete, barwara umutima na kanseri. Kandi ubizi neza ko ibintu ucuruza bitujuje ubuziranenge. Ibintu wacuruzaga kuki utemeraga ko umuryango wawe, umugore n'abana bawe babiryaho, ahubwo ukajya kubashakira ibindi by'umwimerere? Urumva se utaracuruzaga uburozi koko? Ibyaha byawe rero ni byinshi kuruta ibikorwa by'ubugiraneza wakoze. Ntabwo wajya mu ijuru. Umucuruzi nawe yarababaye, arangije akurikira umwami mu muryango ugikuzimu mu muriro w'amazuku. Marayika yahise ahamagara uwihaye Imana kugira ngo nawe yisobanure. Uwihaye Imana yaraje arisobanura ati, ngewe rwose narasenze cyane mu ijuru muranze, amasengesho yanjye nkeka ko muyazi cyane, ubuzima bwanjye bwose nabweguriye Imana. Kandi abantu benshi nabayoboye kugakiza, muzi abantu nayoboye kugakiza ukuntu bangana. Marayika ati, nibyo koko wakoze ibikorwa byiza byinshi, ariko byinshi muri byo byari biherekejwe n'indonke ku munwa wigishaga agakiza. Muri make wari umeze nk'icyapa kiyobora abagenzi, ariko mu bikorwa ntubikore. Igihe kinini cy'ubuzima bwawe wakimaze uri indyari, ni gute wishyuzaga abantu amafaranga ubabwira ko ari igikorwa cyo gushyigikira Imana? Kuki witwazaga izina ry'Imana mu kunyunyuza abakene na duke bafite ukatubaka ubinyujije mu maturo, warangiza ukayaryohamo we n'umuryango wawe? Ubwo ni ubutubuzi, icyo kiraguhama rwose, ntabwo wakwinjira mu bwami bw'ijuru. Uwihaye Imana yarababaye, arangije akurikira umwami n'umucuruzi ikuzimu. Uwa nyuma rero muri urwo rubanza yari wa mukene w'umuhinzi, yageze imbere y'Imana. Marayika aramubaza ati, nawe isobanure. We rwose nta no kuvuga menshi yaravuze ati, yewe ngewe rwose ntabwo ndi bubatindire, kubera ko nta kidasanzwe nari kubasha gukora. Kose ubuzima bwanjye bwari uguhingira udufaranga twabasha gutunga umuryango wanjye, nari gukuraho ubutunzi butuma ngira bumfasha. Akimara kuvuga gutyo yahise atera intambwe asubira inyuma, nk'ukurikiye ba bandi ba mbere, nawe yerekeza ku muryango wo kuzimu. Marayika abibonye ahita abumbura igitabo cy'urubanza, arangije aravuga ati, buretse kugenda gatoya, uzi ku izina ryawe ndibonye mu gitabo cy'ubugingo, uribuka ugaburira imbwa y'inyagasozi? Umuhinzi ati, imbwa se nazo murazizirikana mu ijuru? Nari nzi ko muzirikana abantu gusa. Nibyo rwose, ndabyibuka umunsi umwe hari nimugoroba, nari mu rugo nsigaranye uturyo duke cyane, nduha umuryango wanjye. Nyuma yo kugaburira umuryango wanjye, nasigaranye igice gito cy'umugati, aricyo nari ngiye kurarira. Ngiye kubonamo n'imbwa ishonje inje imbere, yicara imbere yanjye irandeba. Impuhwe zaramfashe mpita nigomwa rwose uwo mugati nkuha iyo mbwa. Icyo gihe ndabyibuka rwose, naraye inzara iri kunsya. Marayika yahise abumba igitabo arangije abwira umuhinzi ati, ndakumenyesha ko izina ryari ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mu ijuru rero tubona ibintu mu buryo butandukanye n'uko abantu babibona. Imana ntireba nk'umwana w'umuntu. Iyo ugaburiye imbwa uba ugaburiye Imana, iyo ugaburiye ihene uba ugaburiye Imana, iyo ugaburiye inyoni uba ugaburiye Imana. Ntaho bitandukanye no kugaburira umuntu. Iyo uvomereye igiti uba uvomereye Imana, kubera ko Imana iba mu bintu byose. N'iyo wishe inkoko uba wishe Imana, iyo wishe ifi ukayirya uba uriye Imana, iyo wishe inka uba uriye Imana, iyo ukubise imbwa uba ukubise Imana, kubera ko Imana iba mu bintu byose. Kuba rero warigomwe ifunguro ryawe rya nijoro ukarigurana kugaburira imbwa ishonje, nibyo biguhesheje ubwami bw'ijuru. No kuba warabashije kwitangira umuryango wawe ukawitaho, ibyo bikorwa byose nibyo bikugize umurago w'ijuru. Umuhinzi akibyumva yatangiye kurira amarira y'ibyishimo. Nyuma y'akanya gato umuryango w'ijuru urafunguwe, yinjira mu bwami bw'Imana. Naho ba bandi bari bapfiriye igihe kimwe nawe berekeza ikuzimu mu muriro w'amazuku. Aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima, no muri ubu buzima dukwiye kwigira isomo kuri iyi nkuru. Ntabwo kuba umwami, kuba umukire cyangwa wihaye Imana
ari byo bituma wubahwa mu ijuru ahubwo ikibikora nuko buri kimwe cyose ukoze ugikora ni muwe n'urukundo icyo utakwifuza gukorerwa nawe ntukagikorera abandi ni nka ruriya rugero rw'umucuruzi twabonye niba uri umucuruzi by'icuruza ukaba utakwifuza kubikoresha iwawe ngo umugore n'abana bawe babidigeho nawe ntabwo uzigera wubahwa mu ijuru irindi somo twakwigira kuri iyi nkuru nuko ukeneye kumenya kino kintu umuntu ukeneye ubufasha ntabwo ari umwana w'umuntu gusa hari n'ibindi bintu bikeneye ubufasha bwa kubera ko byose birimo Imana inyamanswa iragukeneye igiti kiragukeneye inyoni iragukeneye ibuye riragukeneye kubera ko byose bibamo Imana Imana iri mu bintu byose nuko avuge ko ugira neza ukabikorera umwana w'umuntu gusa wagera ku mbwa ukayikubitiza akabagana ngo witwe kuri umuntu ufite impuhwe nukavuge kugira neza mu gihe ubikorera gusa umwana w'umuntu wagera ku nka ukayisogota utababari nukavuge kugira impuhwe urakiranuka mu gihe ugera ku nkoko ukayica umutwe utababari hari ababyizera gutyo yuko niyo wishe inkoko wishe Imana nk'ibi ngibi byo kwizera ko inka ishobora kubamo Imana ihene ishobora kubamo Imana imbwa ishobora kubamo Imana byiganje cyane mu myizera y'abanyazi ariko imyizera ya Gikristo bo bizera ko ibyo bintu byose biri munsi y'umwana w'umuntu umwana w'umuntu abereyeho kubirya bibereyeho kumutunga mu gihe abandi bizera ko nabyo biri mu ishusho y'Imana inka ziramutse zivuga zakavuze ko Imana imeze nk'inka iri mu ishusho y'inka n'indogobe bikabuko n'intare bikabuko ariko kubera ko umuntu yikunze cyane ibintu byose yabishyize mu ishusho ye kugeza nubwo Imana ayishyira mu ishusho ye gusa ariko mu by'ukuri Imana ishobora kuboneka mu bintu byose kizira kikaziririzwa gukorera urugomo babyita violence gukorera violence ibindi binyabuzima runaka ngo nuko gusangwa atari umuntu ukagira neza gusa abantu ariko wagira kuzindi nyamaswa no kubindi binyabuzima ukabihohotera utanzitse ibyo rero hari igihe muzagera imbere y'Imana wa mugane ugasanga Imana irabibahoye nkuko bigaragara muri iyi nkuru gusa n'indi myizerere ibi n'ubundi bwiru abantu benshi rwose bashobora kuzumva ijuru mu matangazo niba koko ari uko nguko Imana ibona ibintu